tariki ya karindwi Mutarama abantu barindwi baraje kuri RIB gutanga ikirego barega abantu batatu aribo barahinduka Serge akaba ariwe wazanye igitekerezo Ntambara Pierre Celeste na Nshimiye Joseph uyu umuvugizi wa Ice Kigali spokesperson aba ni groupe y'abantu batatu nabo bazanye ngo igitekerezo ngo gold planning artificial intelligence aho bashishikariza abantu ngo bashore amafaranga ngo bajye bagura amarobo bitewe ngo n'agaciro ka robo ngo izagikunguke kamo ubwo bayishoye n'abantu b'abanyamujyi basobanutse bagiye ku ishuri bize investment bize economics hano rero babiri barafashwe uwitwa Nshimiye Joseph waracyashakishwa ngira ngo wenda aho arashobora kuba afite smartphone ubu butumwa mu mugezeho ni byiza ko yakwiripotinga kuri station RIB ya Kicukiro kuko ntaho akaboko kubutabera katagera nta naho yahungira ni byiza ko iyo baguhamagaje uraza ukitaba ntabwo kujya muri RIB ari ukujya ashobora kuza akabazwa kanataha kuki yumva ko azafungwa ni byiza rero ko iyo uhamagawe mu bigenza cyaha rwose uraza wemye ukitaba ntacyo